Amazi ni umutungo ukomeye cyane ku isi. Tuyita umutungo kamere kuko kuva umuntu yabaho ashakisha aho amazi ari, ariko ntashobora kuyikorera nk'uko tureme ibindi. Amazi ajya bisoko y'amakimbirane cyangwa akabisoko y'amahoro n'ubwumvikane aho bayafite. Bayarinze bakayasaranganya, bityo akabisoko y'iterambere. Niyo mpamvu utugende imigezi, inzuzi, ibiyaga n'inyanja, yewe n'amazi dukesha ikirere ariyo mvura, agomba kubungabungwa kuko amazi atariho ibidukikije nta gaciro byaba bifite. Iyo amazi atitaweho, abaturiye aho ari bahinduka abakene. Ubutaka buragenda butwawe n'isuri, abahinzi ntibabashe kweza. Ya suri yagera mu migezi ikayihindanya. Abaturiye ntibabashe kuvoma, cyangwa se hagakoreshwa amafaranga menshi ngo abakeneye ayo mazi babashe kuyakoresha. Aho anyuze hose ayo mazi yahindanye, nta binyabuzima bibasha kuyabamo. Abakagize umusaruro bakura mu mazi nk'amafi bakawubura. Ibyo byose kubera ko hatafashwe ingamba zo kurinda amazi. Niyo mpamvu umushinga Revampu, icyiciro cya kabiri cy'uwo mushinga cyo kurengera ibidukikije bigise ikibaya cy'ikiyaga cya Victoria, wafashe icyemezo cyo kwita ku bice byose by'ibidukikije n'umutungo kamere byagira uruhare mu kwangirika kw'amazi asukurwa n'iki kibaya. Urebye amazi menshi yo mu Rwanda yisuka mu kiyaga cya Victoria. Urebye ni nko kuvuga ko hafi 90% by'u Rwanda, ni ukuvuga ubuso bungana hafi na kilometero kare 21,362 biri mu kibaya cy'ikiyaga cya Victoria. Ni ukuvuga rero nk'u Rwanda dufite inshingano nk'umushinga cyangwa se nk'igihugu ko twabungabunga utwo duce twose dufite imisozi imena amazi muri icyo kiyaga, kugira ngo tubungabunge kiriya kiyaga kuko gifite akamaro kanini ku bihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba harimo n'u Rwanda. Ibidukikije iyo bibungabunzwe biba isoko y'ubukire. Igisubizo cyo kubungabunga ibidukikije kandi ntigitenda kugaragara. Abaturage bari mu bikorwa by'umushinga Revampu ya kabiri ngabo barahamya impinduka mu buzima bwabo. Ubundi twarahingaga ntitweze kubera amasuri menshi yatwaraga amasambu yacu. None ubu ngubu ni ahantu heza hateze, umuntu arafumbira ntaho ifumbira ijya. Iguma muri uwo murima, umusaruro ukiyongera ukarushaho kurusha mbere. Umuntu yabashije kubonamo n'agafaranga arimo gukoramo, umuntu abasha kwiteza imbere, mbese ahahira n'urugo, mbese umuntu akabaho neza. Bari bafite imirima ikora ku bishanga, bayimurwamo mu ntambwe ziteganywa n'itegeko, maze bafashwa guhinga hasigaye mu buryo bwemewe, kandi biga n'indi mishinga itari ubuhinzi yabafasha kwiteza imbere. Twaratangiye gitangira ngo ndaje nkuramo nyine ingurube n'inkoko, nuko zimamo hano ziratera, izindi zirararira. Nkuramo n'ihene n'indi ngurube naragije, nkuramo n'inka. Dukoramo narindi umumanevure, nakoraga imingoti. Ubwo narabanze nyiyabitsa kuri sakara, abanza aragwira, nyuma nza gutegura umushinga nzaguramo, kuramo amatungo nibwo kuyorora. Byatugirira akamaro kuko nta mirima yari ikigendamo. Imirima ntago y'abaturage ntago ikigenda nka mbere. Abayobozi nabo bemeza ko ibikorwa by'uyu mushinga byabafashije kubungabunga ibidukikije, aho uturere tutari twakagize ubushobozi bwo kubyikorera kandi abaturage ngo babyungukiyemo. Bafatanije igikorwa kimwe cyo kubungabunga inkombe za Mwogo, aho twateye urubingo muri metero 10, ariko tugenda dufata metero dukurikije ibyo amabwiriza ateganya ku metero 10 zose turazibungabunga, dutera n'imigano ndetse dushyiraho n'ibiti bivangwa n'imyaka icyo gishanga cya Mwogo. Nyuma y'ibyo biti ducaho icyo twakwita nk'umurwanyasuri ugabanya imirima y'abaturage, na niyo zone nyine ya metero 10 ikomye ku baturage. Twafatanyije kandi nanone kurwanya isuri mu nkengero z'icyo gishanga, duca imirwanyasuri ku misozi ikikije icyo gishanga. Ibyo ngibyo bikaba bijyana no gufasha mu gikorwa kindi duteganya cyo kuzakomeza gufasha mu gutera ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'ibiti bitanga imbuto
tukazanafatanya kandi no gufasha noneho ya mashyirahamwe y'abaturage bakoraga muri za metero 10 batagikoreramo tukanazo tugiye kuzafatanya nabo kugira ngo dutere inkunga amashyirahamwe tuyakurikirane tuyafashe noneho bakora indi mirimo itari yo mu gishanga ariko indi mirimo ishobora kubabyarira inyungu bahawe bagenda kwibumbira hamwe bagakora koperative z'ubworozi cyangwa se bakora n'izindi koperative zishobora kuba ari ubuhinzi butanga umusaruro ariko budakorwa muri za metero 10. Impinduka buriya tuzibonera mu bintu byinshi ariko hari zitazigaragara ku kamwanya. Iyo uroye ukareba ari ziba zivuye mu bushakashatsi wenda abantu babizeye nka ICV report yije ikahita igaragaza ko ubukene bukabije bwagabanutse. Ibyo ni kimwe mu mpinduka igaragaza ko wa mushinga aho wakorewe wagize akamaro kandi hari muri zone imwe yakoreyemo ubushakashatsi muri ICV report aho akarere kacu kaje nibura mu turere twa mbere twabashije kugabanya cyane ubukene bukabije. Izindi mpinduka uzibonera kandi nanone mu baturage uko babashije kwishyura bwa busumane mu kwivuza ibindi ukabibona no mu isoko aho bahinze bakajya bajya mu isoko ugasanga ibintu ku isoko birahari byose niho ugenda ubonera impinduka. Ariko ikiba gikomeye ya mpinduka nyine usanga mu baturage bishimiye ubuyobozi usanga bishimiye nta kibazo gihari kuko bababonye amafaranga bakabasha no kwiteza imbere. Abaturage bemeza yuko imwe mu ngaruka nziza zo kubungabunga ibidukikije habungabungwa iki kibaya cy'ikiyaga cya Victoria ari uko isuri itakibatwarira ubutaka. Ku misozi yatunganyijwe amaterasi ngo bagiye kubabyaza umusaruro. Bamaze kudukorera indinganire n'ahangaha dusanga ubutaka bw'ina ahangaha buberanye n'igihingwa cy'ibirayi biba ngombwa ko duhitamo umushinga w'ubuhinzi bw'ibirayi kubera yuko inahangaha n'ubundi hari hasanzwe hera ibirayi duhitamo umushinga wo gutubura ibirayi mbese twishyize hamwe nka koperative. Umusaruro uzaboneka kubera yuko mbere ubutaka butaratunganywa ngo bucukurirwemo indinganire twarahingaga isuri rikatwangiriza ariko kuva ubutaka bwaratunganyijwe bukaba bwarashyizwemo indinganire ubikitwa isuri twaragisezereye nta suri rizongera gutwara ubutaka bwacu bizatuma duhita tubona umusaruro ku buryo bworoshye. Turatunganya ubutaka buhwanye naho igitari enye tukazateraho toni 8 duteganya ko hagomba kuzavamo toni 100 z'umusaruro w'ibirayi tuzezamo. Aba baturage bo mu murenge wa Sharama mu ntara y'Iburasirazuba bo bemeza ko kuba ikiyaga cya Sake cyarabungabunzwe amazi yabaye meza bityo umushinga Revamp ya kabiri ukaba waranabahaye karirembo ubu biteguye kwiteza imbere bakora ubworozi bw'amafi. Koperative yacu igizwe n'abantu 42 abenshi ni abagore kuko abagore ni 27 ishingwa hakurikijwe abantu twari dufite imirima yageraga ku mibande cyane cyane ku nkengero z'Akagera. Twe twahisemo kugira ngo twibumbire hamwe babone uburyo badufasha nk'abantu twari dufite imirima kuri ya mibande tukatakihinga kugira ngo bashore ku buryo badutere inkunga kugira ngo natwe tubashe kugira ngo tubone uko tuba. Uyu mushinga w'amafi twasanze mu ntara y'Iburasirazuba uyu mushinga utarahagera. Noneho rero turebye dusanga umushinga waba mwiza cyane ko hano iwacu dufite ibiyaga byinshi ariko amafi akaba ari makeya. Twari twashingiye ko rero turamutse tubonye ifi zikaboneka cyane cyane haboneka imirire myiza mu baturage batuye umurenge wa Jarama kandi hakaboneka n'umusaruro tukagira inyungu nyinshi cyane. Kugira ngo abaturage bagire uruhare mu kubungabunga urusobe rw'ibidukikije bigize ikibaya cy'ikiyaga cya Victoria bafashijwe gutekereza indi mishinga yabateza imbere. Iyi ni koperative Javico yo yatangiye ubuhinzi bw'inyanya n'izindi mboga none batangiye gusarura ku byiza byo kubungabunga ibidukikije. Uburyo guhinga muri greenhouse butandukanye no guhinga hanze kubera ko icya mbere inyanya ntizirwara cyane kuko iyo waramutse uhinze hanze cya mbere nta kiza ufite ko inyanya zitari burwa igihingwa uhinze kitagomba kurwara cyo nicyo kimwe muri avantage. Ikindi nk'umusaruro uvuga ngo niyo duhinze hanze imvura iragwa iyo imvura iguye akenshi izana udukoko twangiza imyaka. Iyo twangije imyaka icya mbere urisika gushaka imiti myinshi itagira akamaro. Iyo miti
iyo miti ishobora gukoresheje imiti myinshi n'umusaruro ushobora kubura ugasanga nk'umuturage wakoze iyo ngibyo arahumbye kandi ikindi nko muri greenhouse ama variété y'inyanya z'ubwoko buhingwamo n'ama variété ashobora gusarurwa igihe kirekire bishatswe kuvuga ko ushobora kubikoresha ngo nta miti myinshi bitwara ibi ngibi kandi niba utera imiti utera nko mu cyumweru na intervalle y'iminsi myinshi bishatswe kuvuga ngo umuhinzi wabikoze akura muri greenhouse nta kibazo kindahura nacyo arasarura agasarura mu gihe kirekire agasarura umusaruro ufatika ko nk'ubu ngubu urabona dufite greenhouse ya 39 ku 8 nk'ubu turasaruriyemo ibiro birenga 200 by'inyanya urumva ko n'umusaruro ufatika mu gihe umuntu ufite ushobora gusarura hegitari uwo muntu wahinzanze ugasanga ntabwo afite ibiro bingana n'ibyo twasaruye umunsi umwe abategarugori bahawe uruhare rw'umwihariko muri ibi bikorwa kuva ngeze muri cooperative ibyiza amaze kuhabona nuko nahageze habona abantu tutari dusanzwe tuziranye tukamenyana none kugeza iyi saha twarifatanyije nabo ushobora guhinga imbuto z'inyanya kandi nubwo bwa mbere nari nzihinze numvaga ngo bahinga inyanya nkazibona aho zitera ariko ntazi uburyo bazitera noneho ikindi kintu nahungukiye nuko nagiye no mu mahugurwa nkabihugurirwa ubwo kuva maze kubihugurirwa twabikoze tuzi icyo dukora kugeza iyi saha umusaruro tubona rwose tubona uzaduteza imbere usibye gufasha amakoperative abahinzi nabo bahuguwe ku buhinzi bwa kijyambere kandi butangiza ibidukikije aho bigishijwe kurwanya ibyonnyi bakoresheje uburyo bw'umwimerere kurwanya ibyonnyi rero ni ukuvuga ngo kugira ngo urwanye ibyonnyi ubundi ibyonnyi biza ku nsina bikunze guturuka hasi hano mu isaso cyangwa se no mu bindi bintu ni ukuvuga ngo iyo wigijeyo ni ukuvuga ngo nka hano kuvuga ngo biba bimeze gutya iyo bimeze gutya rero ni ukuvuga ngo bya byonnyi bya bishorobwa kuko bituruka hano mu isaso iyo bigeze hano gutya bibona hagaragara bikabura uburyo byinjira muri ya nguriya ya sina noneho rero iyo wenda ugize amakenga yuko bishobora kuba byarinjiyemo hari imitego dukoresha ufata umutumba w'insina ukawusatura noneho warangiza kuwusatura ugakora umuzenguruko w'insina gutya warangiza gukora wa muzenguruko w'insina gutya nyuma y'iminsi ibiri uraza wa mutumba washyize ariwo twita umutego ukawukuramo ugasanga bya bishorobwa nimwo biruka byica nibwo buryo turwanya ibyonnyi cyane cyane kuko insina zikunda gukarirwa n'ibyo bishorobwa biza mu nguri noneho ya nguri ikangirika ikaba itashobora gutanga umusaruro mwiza ibyo byose twabikuye muri aya mahugurwa twabonye kuko twize uburyo bwo gutunganya umurima n'iki byose no kurwanya ibyonnyi no gutera n'iki byonnyi aha ni mu karere ka Bugesera babungabunze inkombe z'ikiyaga cya Rweru bibumbiye muri koperative yaje guhitamo ubuhinzi bw'imyumbati nk'igikorwa cyo kwiteza imbere twahisemo guhinga imyumbati kubera ko ari cyo gihingwa twabonaga cyaduteza imbere kikadukura mu bukene vuba twashingiraga ko uruhare runini imyumbati inaha irahera ikagira umusaruro ariko ibishyimbo n'ibindi myaka runaka mbese nta soko igira nk'igihingwa cy'imyumbati igiti cyanjye nk'ubu wenda urugero mbere na mbere ubu icyiciro cya mbere twarakoze duhembwa amafaranga kandi tuyahembwa n'ubundi nibyo turi gukora ari ibyacu twatanze mituweli ubu mwana ntiyarwara ngo arembere mu rugo cyangwa nanjye ndembere mu rugo murabibona ko nambaye n'igitenge gishyashya baraduhembye turambara turasobanutse nta nzara yakwica abana amafaranga twarayahahishije ibyo tudafite twikuye mu bukene mbega muri make namwe murabona ko dukeye koperative yacu twatoranyijwe nk'abantu bafite ubutaka bugera ku gishanga kubera ko ku gishanga twarahahingaga ubwo igihe kiza kugera nyine imyaka yari irimo insina bazikuramo bahatera ibiti ubwo rero badusaba ko nyine twakwiyegeranya nk'abantu bahingaga ubwo butaka bakadutera inkunga n'ubwo buryo twatoranyijwemo uko badukuye ahantu twagiraga twangizaga ibidukikije noneho natwe mu buryo bwo kubungabunga ibidukikije twafashe ingamba z'uko izo ntambwe tutagomba kongera kuzikweramo kandi tugomba kubungabunga n'ibiti byahatewe kugira ngo bigire ubusugire kandi noneho tukita no ku bandi bashobora kuba babyangiza kugira ngo babe batabikora ibikorwa maze kugeraho urabona
twakoze turi abagenerwabikorwa tugakora duhembwa. Ubwo muri uko guhembwa amafaranga twakoreye twaguzemo amatungo magufi yo korora kugira ngo tubashe kwiteza imbere, tubasha no guteza imbere ingo zacu, noneho dutangana mituweli ku buryo nta kibazo cya mituweli dufite abanyamuryango. Kandi noneho ibikorwa biracyakomeje kuko urabona imyumbati iracyari mu murima ntiturasarura, igihe twasaruye n'ubundi ibikorwa bizarushaho kwiyongera turusheho gutera imbere.